nitwaga Moise kera ariko niswe Moise kubera igitaramo kubera kumukunda mbese byose nanizi narya igitaramo yavuye mu gitaramo byagenze gute niyo tugitibuka neza Tukongeye kubaramutsa no kubaha ikaze inshuti bavandimwe abakunzi b'ibiganiro byacu nibwo mudukurikirana muri hirya no hino ku isi tubahaye mwaramutse aho bukeye tubahaye mwiriwe aho bwije mugira amahoro ya nyagasani uyu munsi wa none twabazaniye umutumirwa udasanzwe nibwo bwa mbere tumuzanye hano muri studio zacu ariko turagira ngo atuganirize ku bintu bitandukanye n'umuntu n'umukozi w'Imana araza kubibwira ariko afite byinshi yatuganirizaho kandi cyingira mu maro rero mbere yuko dutangira reka tumusabe asenge mwanya muto yiragize Imana kugira ngo tutangire ikiganiro cacu karibu sawa reka dusenge mwami Imana mu izina ry'umwami Yesu turagushima ku bihe byiza uduhaye byo kuba imbere yawe kandi turi kuri izi kamera zi televiziyo yacu kugira ngo mana tubashe kuganira n'umuvandimwe tubashe kuganira n'abadukurikirana hirya no hino cyangwa se inshuti z'uyu muryango z'icano rero turavuze ngo Kristo bashe kubana natwe kugira ngo amahoro yakomeza abane natwe kandi utwemerera imbaraga zawe zibashe kudushoboza ibyo turi buze kuganira byose mwana bibashe kuba biri munsi ya kontrole y'imbaraga z'umwuka wera kugira ngo mana tudateshuka tuca inyuma ijambo ryawe cyangwa si ibumoso cyangwa iburyo ahasigaye mwami uzumva iki kiganiro kizamutere gufata ingamba z'ubuzima ndetse no gushakisha gukora ibyiza mu gihe cye ahasigaye mwami uhimbazwe kuko uzarushiza gukora ibirenze bituvuze kubw'icubahiro n'ubundi cy'izina ryawe dusabye ni mu izina rya Yesu Kristo mukiza wacu amen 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 urakoze cyane aha hanyuma turakwakiriye muri studio zacu wisange turaziranye turabavandimwe niyo mpamvu tugusaba ngo wisanzure uganirize abakunzi bacu abadukunda yego nuko wumva ushaka turakwakiriye rero hanyuma reka wibwire abavandimwe abadukurikirana inshuti zacu kugira ngo noneho tuze gukomeza ikiganiro cyacu hanyuma urakoze urakoze cyane amazina nitwa Nsengiyumva Moise yego yajua ndo muvuga butumwa nkorera umurimo w'Imana mu itorero ryitwa Word Outreach Evangelical rikorera mu gace ka Gidurai 45 aho ni mu gihugu cya Kenya muri county ya Kiambu ndu w'Imana kuko abandi bavuga ndu umwana w'Imana ndu umukozi w'Imana Paulo yitaga ngo ni umukozi w'imbura mu maro ndu umusinzira mu nzu y'abakabakaba data itutarasisi gishinge iwacu ni muri Nyarujoka ni mu minembwe ku musozi wa Kiziba aho niho tuvuka hano ni wacu ariko nje nk'abantu buye mu gihugu cya Kenya mu gace ka Gidurai 45
tunejejwe cyane no kuba tubanye namwe kandi mwatugira icyizere kingana gitya mu byukuri ndabizi ko bavuga butumwa ni benshi abo babwira abogira ico babagezaho ni benshi bafite nararibonye muri byinshi mu mashuri n'ibindi afite ama experience agiye atandukanye ariko kuba mwadutekereje batugirira icyizere mu byukuri turabashimiye cyane kandi abashobora kuba batuzi aho baherereye bose nanone turabaramukije cyane ngisaramu kandi imahana ikomeze ibane namwe n'amahoro y'umwami Yesu akomeze aganze mu mitima yanyu amen amen murakoze asanzwe urakoze cyane yajuwa imana iguha umugisha njyewe twaherukanaga kera ntekereza kuri 2015 i Bukavu yego ariko ico gihe duherukana wari umuvuga butumwa wari umuvuga butumwa ndetse waradutozaga hamwe n'abandi mwese n'abanyirazo ba bishop birengo bunyina barizwa igoma ba ahubwo karaza hano birengo karaza hano bisetsa wow ba uriya docteur Nindera John Rusaya nabandi bakoze b'Imana twabanye ibukavu yego turabaramukije cyane nabo kandi tunabakumbuza ibihe byiza twagize cha gihe bya karaza hanyuma nakubaza watangiye ryari bihe byo gusenga watangiye ryari kumva ko ukunze Imana no kugendera mu bihe by'igitaramo nakuze ndumpagani ariko nza gukizwa ngiri ubuntu n'umwami Imana ingabire umurimo wayo ko Paulo yanditse yego aravuga ngo ndashimira umwami Yesu wabonye ukundi wo kwizerwa angabire umurimo we nakijijwe umwaka w'2009 ubwo numvaga ijwi rimpamagara mu izina ndi mwihuduma abaririmbyi korari yacu yitwa Emmaus Choir ku musozi wa Kiziba kuri paruwase ya Kiziba yobowe n'umushumba rusingizwa bitebetebe ndamubona yego niho twafatiwe niho twemereye umwami Yesu nk'umwami n'umukiza kuva ico gihe numva inyota yo gushakisha mu maso y'Imana yego kuva muri uwo mwaka kugeza ubu muririmbyi yararize aravuga ngo kuva ubwo twagendaniye nayo ngo ntabwo yigeze iduterana nanje rwose ntabwo umwami Yesu yarigera antererana amen kugeza n'ubu turakomeje cyane ndetse inyota twumva dufite irenze cyane iyindi yose twigeze kugira mu minsi yatambutse yandi magambo dufite inyota cyane yo gukorera umwami minsi dusigaranye kubaho hano ku isi asante sana kabisa hanyuma mu minsi yashize nabonye ifoto yawe ariko usa nkaho ukiri umwana mutoya uri ahantu nko mu ishamba sinibu ku mwaka nabonye wari wanditse uko tekereza ko na gatelefone ka gufotora ibena kagatoya kamwe gahita kandika n'amasaha n'iminsi n'itariki bagufotoreyeho ariko mbona ari ahantu mu ishamba hari ahantu wari uri ni hehe kandi wari usa n'umuntu wagiye nko mu masengesho sinzi ariya nari mfite n'ingunga ako gafoto wari ufite ingunga yes ni mu kibira cya Nzovu ni mu mwaka wa 2013 nijo bundi 2013 nari ngiye kurangiza umwaka wa 2012 je pense ninjira mu mwaka wa 2013 si je ne me trompe pas ico gihe urumva twari muri wa moto wa kwanza 2009 na 2013 urumva imyaka nyine yari isa naho kiri mike ya turi mu gakiza urumva nari mfite inyota ninshi yego nari ngiye nubundi ko ari umuco wa Kristo kuja gushaka Imana mu misozi yitirirwa izina ry'Imana aho twebwe twita ko ari mu butayu iyo tuvuga mu butayu si buriya butayu bwo muri Egiputa cyangwa ubu ngubwa hano muri Kenya na za Sahara ahubwo ni ahantu bantu bubaka kugira ngo babashe gusengera Imana mbese ni ahantu abantu baba baja kugira ngo baje gutindana n'Imana baje gushaka mu maso y'Imana hariya rero ni mu kibira cya Nzovu ni mu butayu bwa Nzovu niri iwacu Marango ese ubutayu bwa Nzovu buherereye he neza ubutayu bwa Nzovu ni nka ruguru utambutse za Biziba ugana za Gitumba ugana za Gitumba ni mwirango rya Bwumbwe ariko mu kuboko kw'iburyo uri mu Gitumba
Nikibira kinini cyane. Nikibira kinini cyane. Rero nzovu ivaho ngaho ukazugera kuri irindi kindi kibira kiri hejuru mwirango cyane urangiza za gitumba ngo ni ngo nibwo bari bwo kazi na kare bende ngo ni he gengo akaba ni kindi kibira n'icyitwa mbari sara hanyuma mukaje yo ngiye ndimugira ubwoba oyego kucari kigitu ubu ngubu sinzi ko hari abantu bakijayo kubera nyine umutekano muke ariko ico gihe gihugu cari kikigendwa uretse naho nahandi hose iriya twazaga dusuhurira aho ngaho iho ni mu mihana yacu twari dutuye ni hafi y'imihana ni hafi y'imihana urakoze cyane hanyuma waruvuze ngo waruvuze sinzi ko warukoze kundi bivuga ngo aho twagendaniye muti wigeze udutererana iyo ndirimbo ni indirimbo nziza cyane ariko nakubaza ngo ese ntekereza ko n'iryo jambo riba muri bibiri niki cyane gituma uguma ku mana niki cyane kiguhatira kukomeza uri umunyamasengesho cyangwa se uri umuntu ushaka kuba imbere y'amaso y'Imana niki kibigutera cyane ikintera kuguma ku mana Imana ni data kandi gutindana nayo cyangwa se kubana nayo umwana mu rugo tacho mukura mu rugo rwase amen urumva uyu mwana avutse mu muryango nuko biba birangiye yego ubuvuse nyine ugomba gukorera umuryango wa so ugashakisha ibyiza byose bibaho kugira ngo urugo rwaso ukomeza kumera neza rero iyo tubwiriza turabwiriza ku gicubahiro cy'Imana iyo turirimba turaririmba ku gicubahiro cy'Imana byose turabikora ku bw'umuryango wa data rero twebwe turabana mu rugo dukorera ibihembo turakora nk'abana mu rugo turakora nk'abaragwa b'urugo rugo nubundi kubera yuko twebwe turabana b'Imana umwanditsi yaranze aravuga ntabwo turi ibijangwa ntabwo turi ibijarirano turabana b'Imana nanditsi Yohana yaranze aravuga ngo murebe urukundo ruhebuje rwatumye ngo twitwa abana b'Imana ndetse arabitsindagira cyane aravuga ngo kandi koko niko biri yego niko biri niko tumeze turabana b'Imana ngo uko tuzasa tikurerekanwa ikiza gituma rimwe na rimwe abantu batwitiranya ino tugasa nabo tukagenda nkabo tukaryama nkabo kwasinzira bitose bikaresha ariko ntabwo tumeze kimwe nabo kubera yuko twebwe dufite umwihariko turabaraganwa na Kristo turabaragwa ubwami bw'Imana turabana mu rugo rw'Imana niyo mpamvu twumva ko tugomba gutindana n'umubyeyi wacu ariwe papa ariwe mana Imana ni data. Haleluya. Yesu yigisha abigishwa be gusenga muri Matayo igice cya 9 cya 6 no ku 9 ngira ngo abigishwa be baramwegere barambwira ngo twigishe gusenga ngo kuko Yohana ngo nawe yigishije abigishwa be gusenga yego arababwira mwebweho ni muja gusenga ngo muje muvuga ngo data wa twese uri mwijuru mu yandi magambo Imana ni data haru iryo sengesho sindarisoma iyo Yohana yigishije abigishwa ariko iryo Yesu iyo yigishije abigishwa yarawe muje musenga ngo data wa twese uri mwijuru ababwira n'indi formule gukomeje ico gice nubundi mu yandi magambo icyo narishatse kuvuga Imana ni data gutindana nayo gushaka mu maso hayo irwa rukundo nubundi irwa rukundo tuyifitiye kandi bibiri bavuga ko sitwe twabanje kuyikunda ahubwo ni yo yaje kudukunda rero kubera iyo mpamvu natwe twumva dufite inyota yo gutindana nayo asante sa noneho wakuriye mu minembwe navuga ko ariho wakuriye navuga ko wavuze ko ariho wemereye mu minembwe muri bari abasaza mu minembwe cyangwa se abasore bahari ninde ufata nk'icitegerezo ninde muntu uzureberaho cyangwa se iyo reka nihereye ngo urugero njeho ngira data wacu umpasteri ngire ngo uramuzi siri standard rwogoro inza nkunda ngo ahantu hose abwirize mwumve cyangwa se niyo twicaranye gakenera ngo akomeze anganirize kumva muri jewe hari ukuntu ndi kumva kizindi mbaraga iyo ndi kuganira nawe ninde muntu ufata nk'icitegerezo cawe ku buryo ibyo ukora wumva ko wakomeza gukora cyane kugira ngo ukore nk'ibyo yakoze ndetse uzanarushirizeho umusaza bitebetebe bitebetebe
saba imisaza bitebetebe niwe ni nkawe pere wanje mugakiza ni nawe twabanye cyane nkizwa ni nkawe nagiye nsanga iwacu jewe n'abaturika papa n'ababyeyi nabo tuvukana bose ni bagaturika ariko kubera nyine uriya musaza namaje kwirubura hariya ku paruwasi ya Kiziba ndahabona nkomerezaho kugira ngo nanone dukomeze dutindane nubwo nyine bitaje gukunda nza kuja mu mushasha sando umusize ariko mvu kuri niwe ntekereza ko watumye nanjenja muri ibi bintu cyane kubera ko numvaga yabwirizaga cyangwa sinama ze zaranubakaga cyane bikomeye tuvuye kuri we muri bibiliya ninde muntu uzu kunezeza cyane muri abantu bose ari muri bibiliya zaba inkuru z'abantu zaba abari muri bibiliya nyawe kuko gahari ibitabo bimwe bitari muri bibiliya ariko nanone bibiliya ikabavugaho yego sinzi uko ntorubajije ngo hari abantu nari nkubajije ngo muri bibiliya harimo ibitabo tukavuga ngo Mose cyarimo igitabo cya Mose ibitabo bya Mose hakabamo Pahuru hakabamo bariya nyine bagiye bandika ibitabo ariko nanone hari abandi badafite ibitabo byabo navuga nkaba harimo abandi bagabo ariho barimo ariko batanditse ibitabo nta batanditse yesi nico nshakaga kuvuga jeye ubundi nitwa Mose Moise wa mugabo ndamukunda mukundiriki si nitwaga Moise kera ariko niswe Moise kubera igitaramo kubera kumukunda Mbese Josi na nisi na ry'igitaramo yavuye mu gitaramo byagenze gute niyo tugitibuka neza Mose ni umukozi w'Imana Imana yemera kandi yakoze ibirenze abandi banyamubiri bose bakoze yego Mose ngo niwe muntu wenyine wavuganaga n'Imana nk'uko umuntu avugana n'undi Mose niwe Imana yahaye yaciyemo kugira ngo imuhe amategeko ayobora ubwoko bwa Isiraheli Mose niwe wenyine umuntu wacaga bugufi muri bibiliya yose bibiri ivuga ko yari umugwaneza kurusha abandi bantu bose babajawe n'umugore Mose kubera gukunda kubera urukundo yagiraga Imana igeze kubwira Imana ngo nimba itababariye abantu itababariye abanyisiraheli ngo Imana imuzinye mu gitabo cy'ubugingo yari umuga Mose yakoze ibintu bikomeye cyane kandi yarangagwa n'ikintu cy'ishaka Bibiliya ivuga mu gitabo cy'Abaheburayo ngo kwizera niko kwatumye Mose yanga kwitwa umwana wa Farawo umukobwa wa Farawo ngo ahubwo ngo ahitamwo kurenganwa n'ubwoko bwe ngo kubwo ubutunzi bwinshi yarangizaga mu mana cyangwa se muri bene se urumva bene icyo kintu ubundi Mose yakuze ari ufite kuzaragwa ingoma ya Farawo Farawo yari nka titre empereur yari titre supreme y'umuntu wicaraga ku ntebe nyine y'ubwami bwa Egiputa icyo gihe kuri iyo ngoma Farawo nta mwana w'umuhungu yagiraga ariko umukobwa Farawo amaze gutora Mose Farawo amwemerera ko uwo mwana bazamwigishiriza ibwami amategeko y'ubwami akure kugira ngo azabashe kugira gute gutegeka igihugu cya Egiputa hanyuma mukozi w'Imana ninde wundi muntu uwo muri bibiliya uzu ku inspiring ninde wundi uzu ubu ni benshi Ni benshi uhereye kuri Enoko n'urusa rwa karindwi uvuye kuri Adamu ukaja kuri Nowa ugakomeza kuri Ibrahimu ugakomeza ni benshi cyane kuri Dawidi abo bose aho ni mu isano rya kera aho bariya abahanuzi bose kwari batatu abahanuzi bakuru aho ari Daniyeli aho uje mu isezerano risha ba Pawulo ni benshi ni bose ni bose uko mvuze ngo numwe mba nirengagije iz'undi yakoze
kandi zose ngo bifatikanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Asante sana. Ah rero ndabemera cyane Bibiliya igenda yuzuzanya wanditse nimba ari umuhanuzi mutoya yagiye yuzuzanya n'undi muhanuzi mutoya kuzanya n'umuhanuzi nimba twovuga mu mukuru ugakomeza mu isezerano rishasha isezerano risha Matayo, Marko, Luka, Yohana kinjira muri Pahoro bira bitabo 13 ni 12 ariko kiriya kindi nacu niwe wacanditse cabaheburaye bavuga ngo ni letter anonyme itazwi wayanditse ariko nubundi urebye byakozwe n'intumwa cyose yiciwe byakozwe n'intumwa oya byakozwe n'intumwa byanditswe na Luka ni Luka wacanditse Luka yanditse ibitabo ese Luka nuri ya Luka nyine w'intumwa uriya wa muri ibitabo bya Injili Uriya yanditse igitabo cya Luka n'igitabo kizakozwe n'intumwa n'ibyo bitabo byombi yanditse. Ese ni Luka uyu nguyu Pawulo azavuga cyangwa n'uwundi? Oya n'uwundi. Hari uwundi, hari uwo Luka azavuga, hari uwo Pawulo azavuga. Hari uwo Luka uzuvugwa na Pawulo ariko akaba na Luka uwo wundi nyine wanditse kiriya gitabo. Uriya Luka rero wanditse kiriya gitabo ntabwo ari umwigishwa wa Yesu. Ntabwo yajanye na Yesu. Ari ku nyina nako Yesu yakundaga gucumbika iwabo. Na ba Petero bakundaga gucumbika iwabo. Umuntu wamubwiye amakuru neza ni Petero. Ni Petero wamubwiye amakuru yose nawe aja kuyandika yandikiye Theophile. Uko usomye igitabo cya Luka nyine umurongo wa mbere avuga ngo mwene data Theophile ngo nanejejwe no kwandikira amakuru yibyo numvanye ababanye na Yesu undi ni umugabo witwa Pawulo witwa Sawuli kera atarakizwa yego ni umugabo w'Imana cyane kuko yakoze ibintu byinshi ndatekereza ko birenze ndetse ibyo abandi bose abamubashije cyangwa se abakoranye igice yego kuko niwe wahindukiye abanyamahanga atuzanira ubutumwa bwiza igihe abandi bayuda batumiye na gatwe b'abanyamahanga bagakenera nyine ngo bakomereze muri bene wabo ariko Pawulo we hari amagara ye kugira ngo ubutumwa bubashe kugera mu banyamahanga ari bo twebwe abatari abayuda nyakuri urakoze cyane hanyuma urumuvugabutumwa tuguze nk'umuvugabutumwa ugenda ukora ivugabutumwa ndetse ritari ryo mu nsengero gusa ukagera gukora n'ivugabutumwa ryo ku muhanda ku misozi ugenda ubwiriza abanyabyaha ni nabyo Bibiliya idusaba ngo tugende muri Matayo ngire muri 28 sinibuka neza igice cya 18 mu mugende mu mahanga yose mubwire wewe ibyo bintu byakujemo gute ko tubona abandi baba mu nsengero wowe wafashwe gute no kugira ngo wemere gukora muri ubwo buryo yego ndatekereza ko sije wa mbere kandi sije wa nyuma hari n'abandi babikora gusa natekereje ko cyangwa se umwuka yampatiye nyine kubwira ubutumwa abatari ahubwirwa kugira ngo nabo bakizwe babiri nkanje kuko n'ubundi iryo sezerano Yesu yadusigiye yaravuze ngo mugende mu mahanga yandi magambo mu mahanga ni abanyamahanga tubwirize ubutumwa bwiza bazemera gukizwa bamere nkamwe mu yandi magambo twebwe abigishwa tuje kubwira ubutumwa mu mahanga cyangwa se abanyamahanga abazemera bagakizwa tubahindure kuba abigishwa mbese tubahindure kuba urujaro rwa Kristo rero iyo tubwirize abakijijwe ni nkaze n'ubundi zange ngendo Pawulo zimwe yakoraga z'isaramu mu matorero agiye atandukana rero haba ubutumwa hakaba n'indamukanyo zera mu makanisa n'indamukanyo zera ariko hanze ni ubutumwa bwiza sinzi niba asobanuye aho ntuva byumvikanye hanyuma kubera ko abandi bantu batabikora cyane kandi ariko kubwiriza ubutumwa bwiza ariko bagahura muri ibyo by'indamukanyo yego murakoze cyane gusa ubutumwa ni bundi bugari ni bunini kandi buvugwa ugiye gutandukana nubwo nari mvuze ngo izo ni indamukanyo zera
ariko kandi harabari barizwa mu matorero batarebera umwami Yesu rero iyo babwirijwe n'ubundi harabavuga bagatanga uhamya bakavuga njewe naringize ibyerekanisa ariko uyu munsi nyanakiri Yesu Kristo kumwami n'umukiza kubw'inyigisho aharizwa zibwirijwe uwo munsi mu yandi magambo abagani ntaho bataba ariko ubutumwa nyabwo ni ubutumwa bubwirwa abatarabumva na rimwe kuko kugeza n'uyu munsi hari abantu batarumva ubutumwa bwiza hari n'abandi baza babumva ariko ntibarabisobanukirwa kuko bibiri bavuga ngo icanzo cya imani ni gusikia neno la Kristo na gusikia neno la Mungu ni igice cya cumi no ku murongo wa cumi na karindwi abirongo rero ntiwo kumva cyangwa tuwokizwa utumvishije banza kumva ukabona gufata umwanzuro ukavuga ngo kubera ibyo numvishije ngomba kubishakisha rero ni murakoze cyane ikiganiro cyacu tugize ngo dukomeze tuganire ntekereza ko twafata amasaha menshi cyane kandi burije ufite n'ayandi magahunda twagufatiranye no mu bindi bikorwa ariko reka ngushimire kuba waduhaye umwanya kugira ngo tuganire wakoze cyane hanyuma arasoza ndagira ngo uvuge ijambo rimwe kugira ngo tsenda nituguke kandi ikindi gihe tuzakubona uzaduha umwanya ariko nanone wagira nk'ubutumwa ugenera abantu dusoza urakoze cyane urakoze namwe abanyamakuru wacu turabashimiye cyane icyizere mwatugiriye ndangiza gusa icyo nushishikariza abazatwumva ubushango se kera tugira umwete wo gushaka mu maso y'Imana ndetse no gukora ubushake bwayo cyane cyane ashishikariza abavugabutumwa bagenzi baje kuja mu mahanga mu banyamahanga kubabwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo babwirwe Yesu uwo ari we kandi nabo bahindurwe kuba abana kuko niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo abamwemeye bose bakizera izina rye bahawe ubasha kuba abana b'Imana rero iyo twitirirwa abavugabutumwa ariko abanyamahanga ubwo butumwa bwiza buzanira abantu bose agakiza ko bwabo ndetse tuba twiyabona cyangwa se tuba tudakora umurimo wacu inshingano z'abavugabutumwa ni ukuvuga no gusobanurira abantu kugira ngo nabo babashe kuzaraganwa na Kristo mu bwami bw'iteka murakoze cyane Imana iguhe umugisha turabashimiye abari badukurikiranye